Bakunzi ba Radiyo Imanzi, mwiriweho. Tugeze mu kanya keza tubagezaho ikinamico Inzira Ikwiye. Muri iyi si abantu benshi bagenda bayobagurika, rimwe na rimwe ntibagere aho berekezaga kubera kutagira uwabayobora inzira ikwiye yo kunyuramo. Kurikira ikinamico Inzira Ikwiye kuri Radiyo Imanzi maze ubashe kubona inzira. Ikinamico Inzira Ikwiye muyigezwaho n'itorero Iriba Rifutse, inyura kuri Radiyo Imanzi buri wa gatanu saa 2. Nimukurikire ikinamico. Ariko Mana yanjye, ubu nacumuye iki koko? Ni ikihe cyaha nagukoreye utajya umbabarira cyatumye unyimira aho wahereye abandi? Ndangiza ayisumbuye, abo turangirije rimwe bose babone buruse yo gukomeza kaminuza, njye nibure ku rutonde kandi nari ifite amanota meza. Mana we, ubanza naravutse ku maraso mabi pe! Ubuzima si ubu nzabushobozwa n'iki? Butagira amashuri nari niringiye, ntibugire n'akazi. Ariko we, reka mpamagare Isimbi numve ko byibura yandangira akazi nkava muri iki cyaro kinuka. Sha, nari nibagiye ko nta mayinite mfite. Ubu se noneho mama arampa igiceri ngo ngure amayinite? Ese ni ibiki mucyo mwana wanjye, ko numva wivugisha nk'uwasaze? Ma, ese wanyumvaga? Ma, nagira ngo ngusabe amafaranga njye kugura amayinite mpamagara abana twiganye mbabaze ko ntaho bandangira akazi, niyo kaba k'ubuyede rwose. Naho ubundi ndambiwe kwicara ahangaha. Yo, humura mwana wanjye, hari igitondo kimwe izuba rizakurasira nkuko ryarasiye abandi bahiriwe n'ubuzima. Ntukihebe rwose, ahubwo akira amafaranga ugura ayo mayinite ushaka. Erererere, ubwo icyo kigoryi nicyo urimo umpera amafaranga? Icyomanzi cy'umukobwa nariye amashuri nkagurisha sine yanjye nakundaga, bugacye nkagurisha umugende narazwe na data, ngo nanjye ndimo ndarihira za makobwa ngo azankiza, none ukaba umaze imyaka 2 wicaye aha mu rugo rwanjye nkugaburira. Abandi bana babo barangije za kaminuza, abandi nabo bafite akazi bameze neza, naho njye navomeye imbwa amazi sha, mpfuye nifuza abandi bana babo barabakijije sha. Nta kundi ariko n'ubundi ibyanjye imbwa zabirwaniyemo, umunsi mbyara imfura nkabanza igicucu cy'umukobwa. Rekera umwana wa mugabo we, kuba uyu munsi Mucyo atarabashije kwiga kaminuza, ntaba anafite akazi, ntibivuze ko ari icyomanzi. Ataba icyomanzi nabwirwa n'iki niba yarigaga? Nabwirwa n'iki niba ntaramuhaga amafaranga akayajyana mu bagabo, bityo bigatuma atsindwa akabura amahirwe yo kwiga kaminuza? Ruvusha w'inkomerekereza umwana rwose, amafaranga ntiyayariye. Kuba yaragize ibyago ntahabwe buruse yo kujya kwiga kaminuza ntibivuze ko ari ubugoryi n'ubwomanzi, ahubwo buriya ni igihe cye kitaragera. Njye rero sinkeneye abagore babiri mu rugo rwanjye. Nyoko namushatse afite imyaka 19, none dore wowe wirengejeho imyaka 2 yose. Genda umvire mu rugo ushake umugabo, n'ubundi nahiriye ubwatsi bikeri bitarisha. Gusa uhombye arabyimenyera, nta kundi. Ariko umvire mu rugo usanga abo mwasangiye amafaranga yanjye, niyo nyanywamo agacupa sha, bahungu mwe. Ariko data, ko kunenganyiriza, niba ari ukwiga ko nize nkanabimenya, n'ikimenyimenyi ko nazanye amanota ya mbere ku kigo, ariko ku bw'amahirwe make yo nahaye gusaba kumfasha kwiga kaminuza akabyuzuza nabi bigatuma batamfata koko. Papa, ibi bikwiye gutuma unuka bingana gutya? Zibaho sinkavuga ngo nawe uvuge wacyomanzi we. Aho bera ikigoryi nka nyoko ndavuga ukansubiza. Muhaye icyumweru kimwe cyonyine gusa, nyuma yabwo uzamenya ngewe Ruvusha uwo ndiwe. Njye ndi Ruvusha rwasaritswe intare mu ishyamba rya Mazane, impu z'ingwe zo mu mutara w'igihunya zose nkazikoramo impu ndimbana. Uzambona niba utaransobanukirwa sha. Aha, reka nsohoke njye kwahirira ihene zanjye da, ndabona aho wasogongeye uyu munsi ahari utari inzoga gusa benze ibisazi. Genda nyine ujyane n'icyo cyomanzi cyawe cyanciye ku nka. Urajya kwahirira ihene se? Sinahoze nahirira inka nk'abandi nkashora amashyo andi nkayagishisha, sinanywaga amata nk'abandi, none nkaba nsigaye nifuza n'ay'umuyenzi. Nigendeye da, izo wanyoye si gusa. Sha, gupfa utapfuye we! Gusa napfuye umunsi mbyara imfura nkabyara umukobwa. Sogokuru bamwitaga Mbanzabugabo, ariko njye nabaye Mbanza Nshinzi pe. Alo? Halo, ninde tuvugana? Ni Mucyo muvugana, naba ndi kuvugana na Isimbi? Yego, niwe muvugana. Ngo uri Mucyo? Mucyo wahe? Sha, ntiwibuka wa mukobwa mwiganye mu mashuri yisumbuye, umwe wararaga munsi yawe ku gitanda? Ese ubu uranyibagiwe we? Eee, okay, nakwibutsa. Amakuru se? Ndaho, meze neza bya kinyarwanda. Mwebwe amakuru yanyu yo mu mujyi? Shange si wandi, ubundi njye nagiye gukomeza amasomo muri kaminuza, ndi mu majyaruguru. Eee sha, nimbe nawe njya yanjye nayarangirije hariya twigaga. Eee, ntibishoboka! Si mu cyumba twiganaga wujuje ikizamini cya leta tuvugana se? Byihorere sha, niwe muvugana. Nese ntihabaye iki cyatumye udakomeza kwiga? Warabyaye? Sha, ndarengana pe, sinabyaye rwose, ahubwo sinahiriwe n'amashuri niko navuga. Ahubwo se we, nimero yawe nayikuye kuri Fibi. Abandi bana bavugaga ko ngo usigaye ufite akazi mu ruganda. Nari nguhamagaye ngo undwaneho undangira akazi pe. Yo sha, mbabajwe n'ukuntu ntacyo nkumariye pe. Akazi ibyo naragahoranye, ariko aho nagiriye kaminuza hari undi bashyizemo yaransimbuye, sinamenya amakuru ajyanye n'akazi pe. Ubu ibyo menya ni ibijyanye na madire gusa. Hoya sha, isi wimakanira pe, ni ukuri ni wowe nari nizeye ko wamfasha kuva muri aya makuba ndimo. Basi se nta wundi mwana twiganye waba uzi icyo akora ngo umpe nimero ye? Njye kureba phone nayiguze nyuma, nta nimero z'abana twiganye ngira. Sha, uretse Matisi umwe wari shefu wacu, niwe wigeze kunsanga aho nakoreraga ari kumwe n'imodoka, ambwira ko asigaye afite ikiraka mu mujyi. Icyo gihe yansigiye nimero ye, ndayiguha muri SMS, uzamuhamagare wumve wenda yakurangira. Uraba ukoze cyane sha. Bosi, bosi, wampaye 100 se? Muze hano sha. Bosi, inzara iranyishe kabisa, wangiriye ukansiga akajana nkareba ko nakwishiturira kariya hano hepfo. Eee, mwese murashaka amafaranga? Yego bosi, gusa ni njyewe ufite inzara bya danger. Uyu nguyu we yarayabonye imisigi, ngenda ukumva inzara inyishe kabisa. Cyo nimujye mu modoka aho inyuma tujyane, njye kubereka ko muzajya mukura amafaranga mutiriye mutega amaboko abahisi n'abagenzi. We kiki, urira imodoka mani, mu bosi ajye kutwera icyakura. Yego bosi, twagezemo. Izi nyana z'imbwa zirirwa ziteze amaboko ntizizi ko natwe biba byaducangiye muri izi modoka. Nizize njye kuzibyaza umusaruro, bazajya batunda imyanda muri kampani yanjye mbaha yo kurya, ni nabo batazampenda, baracyari batoya cyane. Iyi nimero ni iyandi mpamagayira ko mbona ntayisanganywe muri telefone yanjye? Alo? Yes, alo, ni Matese tuvugana? Yego niwe, ninde tuvugana? Uravugana na Mucyo, uwo mukobwa mwicaranaga mukiga mu mashuri yisumbuye. Reka da, uracyabaho Mucyo? Amakuru y'iminsi sha? Sha ndaho, ahubwo bambwiye ko usigaye wibera mu murwa. Nagira ngo ngusabe unshakire akazi, njye inaha mu cyaro byaranze pe. Eh sha, ni mu kazi, ndabona boss aje, ndaza kuguhamagara nimugoroba. Ayiwe, arankubye disi! Ubu se ko nta n'icyo ambwiye koko ngo boss araje? Reka ntegereze, wenda buriya nahuguka araza kumvugisha. Gusa sinteze gucika intege, ngomba kuva mu maso ya data nkashaka akazi. Mucyo mwana wanjye, ujye wihangana nubwo so yabaye undi wundi, ariko humura, buriya Imana ntijya isumbanya ku butoni. Njye mfite inzozi ko imvune zawe wagize wiga zitazaba iz'ubusa rwose. Mama, maze kwiheba cyane pe, ubanza naravutse nk'abandi bana. Nguwo se araje, ndumva yagasomye, noneho ntawe umukira. Mariya, Mariya, wowe burya umugabo nusoma icupa akaribabaza, ahorana amadeni mu tubari twose, ntabwo ajya yishyura. Wowe Mariya, aharanira kunywera umushara akawutobora. Mariya we, Mariya uresha, fungura aha n'iwanjye wowe bwera we. Ni karibu papa. Bampereza icumu ryanjye nikize iki cyoshye. Sohokera mu nzu ujye kunshakira amafaranga nagutanzeho, cyangwa usanga abagabo wayahaye wacyomanzi we. Ariko Ruvusha, wandekeye umwana ko atari we wahisemo ibibazo yahuye nabyo? Ahubwo nawe mujyane niba mwarayasangiye wacyomanzi we. Papa, waretse kunkubita koko? Papa, wambabariye, papa, wambabariye, ntunyirukanire ijoro we. Mbabara byibuze uzanyirukane habona papa, mbabarira, mbabarira. Kababara umutima kabwera bwere mumva ndi imbere wa cyomanzi we cy'umukobwa, mvira mu rugo wa rugonga we. Mana we, ubu koko ndararahe? Papa, basi waretse nkazagenda ejo papa, ndakwinginze mubyeyi wanjye. Karare wiseguye impiri guca ijosi, mvira aha. Sanga abagabo wahaye amafaranga yanjye umbeshye ngo uri kwiga, naho kumbi ndi kwahirira ibikeri. Ahubwo reka nzane umuhoro wanjye sha nkwereke, nakomeje kukorora ukagira ngo njyewe nzakorohera. Unyiciye umwana ruvusha we, niba umwishe urwigende, urwigende. Yuuu, muntabare, arampekuye ruvusha, arampekuye, ariko inaha ntibatabara di. Ayiwe data we, ruvusha se arihekuye, Mariya asa agahinda aragakizwa n'iki? Ntuzacikwe n'ikinamico Inzira Ikwiye y'ubutaha. Tubibutse kandi ko ikinamico Inzira Ikwiye wayikurikira kuri channel yacu ya YouTube Ubuhangange TV. Nimugire ijoro ryiza, naho ubutaha.